n'abaturage bo mu turere dutandukanye banenga bamwe mu babyeyi bajya mu tubari ngo bamara gusinda bagakubita abagabo babo ibyo bavuga ko bihabanye n'umuco nyarwanda dore ko bamwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu baganiye n'itangazamakuru baritangaje ko hari abagore bajya mu tubari bamara gusinda bagakubita abagabo babo uyu amaraga gusinda yamaze gusinda nda kintu ahishaga mugabo atukanaga ibitutsi nyandagaza akunze kumwita imbwa ngo ningegera ibintu ngibyo inde mututsa nyine ngiye nemera ko na mututsi ariko mwangura hamagamo ibyo ndi kuvuga ni ibyanjye iyo amaze gusinda iyo amaze kunywa biba biri mbese iyo usanga batukabagabo babo bagirite komeza bavuga ko iyo bakoze ku mafaranga baturiza mu kabari uri kubana desa ari kunywa umusururu bamwe mu baturage bo mu ntara y'amajyaruguru bavuga ko ubusinzi bukabije ari intandaro y'amakimbirane n'intonganya mu muryango ngo bikagira n'ingaruka ku mikurire n'imibereho y'abana babo ngo babagaba amafaranga bakorera bajana mu nzoga natwe mu karere ka Gicumbi ubusanga ari abagore benshi basinda bagakubita abagabo ugasanga nkatwe abana bitujyaho ingaruka nyinshi cyane ubwitangazamakuru ryaganiraga na Nyirarugero Dansira guverineri w'intara y'amajyaruguru yagize ati indi cyambe ntabwo ari kuvuga ko abagore bose mu ntara y'amajyaruguru bari mu businzi ntabwo bose ari abasinzi ahubwo ni bari abake bari mu kugaragara no gufatanya mu kangurambaga umugore akicira akigishwa akibutswa ko mu ndangagaciro muri bwa burenganzira afite n'iryo hame ry'uburinganire ntabwo rivuga ngo umuntu agende yitesha agaciro asinde gure turafatanya ariko namwe murimo n'ubufatanye bwa buri wese kugira ngo ducyahe dukumire ibintu by'ubusinzi biri kuvuga mu bagore bamwe na bamwe nabyo tubirandure burundu mu gitabo cy'amategeko n'ibya mu Rwanda mu ngingo ya 268 ivuga ko umuntu wese usindira ku mugaragaro ku muhanda mu kibuga mu nzira mu kabari mu nzi y'imikino abakoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenze amezi 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenze ibihumbi 100 cyangwa kimwe muri ibyo bihano uyu amaraga gusinda yamaze gusinda nda kintu ahishaga mugabo atukanaga ibitutsi nyandagaza akunze kumwita imbwa ngo ningegera ibintu ngibyo inde mututsa nyine ngiye nemera ko na mututsi ariko mwangura hamagamo ibyo ndi kuvuga ni ibyanjye iyo amaze gusinda iyo amaze kunywa biba biri mbese iyo usanga batukabagabo babo bagirite komeza bavuga ko iyo bakoze ku mafaranga baturiza mu kabari uri kubana desa ari kunywa umusururu bamwe mu baturage bo mu ntara y'amajyaruguru bavuga ko ubusinzi bukabije ari intandaro y'amakimbirane n'intonganya mu muryango ngo bikagira n'ingaruka ku mikurire n'imibereho y'abana babo ngo babagaba amafaranga bakorera bajana mu nzoga natwe mu karere ka Gicumbi ubusanga ari abagore benshi basinda bagakubita abagabo ugasanga nkatwe abana bitujyaho ingaruka nyinshi cyane ubwitangazamakuru ryaganiraga na Nyirarugero Dansira guverineri w'intara y'amajyaruguru yagize ati indi cyambe ntabwo ari kuvuga ko abagore bose mu ntara y'amajyaruguru bari mu businzi ntabwo bose ari abasinzi ahubwo ni bari abake bari mu kugaragara no gufatanya mu kangurambaga umugore akicira akigishwa akibutswa ko mu ndangagaciro muri bwa burenganzira afite n'iryo hame ry'uburinganire ntabwo rivuga ngo umuntu agende yitesha agaciro asinde gure turafatanya ariko namwe murimo n'ubufatanye bwa buri wese kugira ngo ducyahe dukumire ibintu by'ubusinzi biri kuvuga mu bagore bamwe na bamwe nabyo tubirandure burundu mu gitabo cy'amategeko n'ibya mu Rwanda mu ngingo ya 268 ivuga ko umuntu wese usindira ku mugaragaro ku muhanda mu kibuga mu nzira mu kabari mu nzi y'imikino abakoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenze amezi 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenze ibihumbi 100 cyangwa kimwe muri ibyo bihano uyu amaraga gusinda yamaze gusinda nda kintu ahishaga mugabo atukanaga ibitutsi nyandagaza akunze kumwita imbwa ngo ningegera ibintu ngibyo inde mututsa nyine ngiye nemera ko na mututsi ariko mwangura hamagamo ibyo ndi kuvuga ni ibyanjye iyo amaze gusinda iyo amaze kunywa biba biri mbese iyo usanga batukabagabo babo bagirite komeza bavuga ko iyo bakoze ku mafaranga baturiza mu kabari uri kubana desa ari kunywa umusururu bamwe mu baturage bo mu ntara y'amajyaruguru bavuga ko ubusinzi bukabije ari intandaro y'amakimbirane n'intonganya mu muryango ngo bikagira n'ingaruka ku mikurire n'imibereho y'abana babo ngo babagaba amafaranga bakorera bajana mu nzoga natwe mu karere ka Gicumbi ubusanga ari abagore benshi basinda bagakubita abagabo ugasanga nkatwe abana bitujyaho ingaruka nyinshi cyane ubwitangazamakuru ryaganiraga na Nyirarugero Dansira guverineri w'intara y'amajyaruguru yagize ati
ikindi cyambere ntabwo ari kuvuga ko abagore bose mu ntara majyaruguru bari mu businzi ntabwo bose ari abasinzi ubwo ni bari abake bari mu kugaragara no gufatanya mu kangurambaga umugore akicira kigishwa akibuswa ko mu ndangagaciro muri bwa burenganzira afite niryo hame ry'uburinganire ntabwo rivuga ngo umuntu agende yitesha agaciro asinde gure turafatanya ariko namwe murimo mu bufatanye bwa buri wese kugira ngo ducyahe dukumire ibintu by'ubusinzi biri kuvuga mu bagore bamwe na bamwe nabyo tubirandure burundu mu gitebo cy'amategeko y'ibya mu Rwanda mu ngingo ya 268 ivuga ko umuntu wese usindira ku mugaragaro ku muhanda mu kibuga mu nzira mu kabari mu nzi y'imikino abakozi cyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenze amezi 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenze ibihumbi 100 cyangwa kimwe muri ibyo bihano uyu amaraga gusinda yamaze gusinda ndakintu ahishaga mugabo atukanaga ibitutsi nyandagaza akunze kumwita imbwa ngo ningegera ibintu ngibyo inde mututsa nyine njye nemera ko na mututsi ariko mwangura hamagamba ibyo ndi kuvuga ni ibyanjye iyo bamaze gusinda iyo bamaze kunywa bibabiri mbese iyo usanga batukabagabo babo bagirite komeza bavuga ko iyo bakoze ku mafaranga baturiza mu kabari uri kubana desa ari kwinywa umusururu bamwe mu baturage bo mu ntara y'amajyaruguru bavuga ko ubusinzi bukabije ari intandaro y'amakimbirane n'intonganya mu muryango ngo bikagira n'ingaruka ku mikurire n'imibereho y'abana babo ngo babagaba amafaranga bakorera bajana mu nzoga natwe mu karere ka Gicumbi ubusanga ari abagore benshi basinda bagakubita abagabo ugasanga nkatwe abana bitujyaho ingaruka nyinshi cyane ubwitangazamakuru ryaganiraga na Nyirarugero Dansira guverineri w'intara y'amajyaruguru yagize ati indi cyambere ntabwo ari kuvuga ko abagore bose mu ntara y'amajyaruguru bari mu businzi ntabwo bose ari abasinzi ahubwo ni bari abake bari mu kugaragara no gufatanya mu kangurambaga umugore akicira akigishwa akibuswa ko mu ndangagaciro muri bwa burenganzira afite niryo hame ry'uburinganire ntabwo rivuga ngo umuntu agende yitesha agaciro asinde gure turafatanya ariko namwe murimo mu bufatanye bwa buri wese kugira ngo ducyahe dukumire ibintu by'ubusinzi biri kuvuga mu bagore bamwe na bamwe nabyo tubirandure burundu mu gitebo cy'amategeko y'ibya mu Rwanda mu ngingo ya 268 ivuga ko umuntu wese usindira ku mugaragaro ku muhanda mu kibuga mu nzira mu kabari mu nzi y'imikino abakozi cyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenze amezi 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenze ibihumbi 100 cyangwa kimwe muri ibyo bihano uyu amaraga gusinda yamaze gusinda ndakintu ahishaga mugabo atukanaga ibitutsi nyandagaza akunze kumwita imbwa ngo ningegera ibintu ngibyo inde mututsa nyine njye nemera ko na mututsi ariko mwangura hamagamba ibyo ndi kuvuga ni ibyanjye iyo bamaze gusinda iyo bamaze kunywa bibabiri mbese iyo usanga batukabagabo babo bagirite komeza bavuga ko iyo bakoze ku mafaranga baturiza mu kabari uri kubana desa ari kwinywa umusururu bamwe mu baturage bo mu ntara y'amajyaruguru bavuga ko ubusinzi bukabije ari intandaro y'amakimbirane n'intonganya mu muryango ngo bikagira n'ingaruka ku mikurire n'imibereho y'abana babo ngo babagaba amafaranga bakorera bajana mu nzoga natwe mu karere ka Gicumbi ubusanga ari abagore benshi basinda bagakubita abagabo ugasanga nkatwe abana bitujyaho ingaruka nyinshi cyane ubwitangazamakuru ryaganiraga na Nyirarugero Dansira guverineri w'intara y'amajyaruguru yagize ati indi cyambere ntabwo ari kuvuga ko abagore bose mu ntara y'amajyaruguru bari mu businzi ntabwo bose ari abasinzi ahubwo ni bari abake bari mu kugaragara no gufatanya mu kangurambaga umugore akicira akigishwa akibuswa ko mu ndangagaciro muri bwa burenganzira afite niryo hame ry'uburinganire ntabwo rivuga ngo umuntu agende yitesha agaciro asinde gure turafatanya ariko namwe murimo mu bufatanye bwa buri wese kugira ngo ducyahe dukumire ibintu by'ubusinzi biri kuvuga mu bagore bamwe na bamwe nabyo tubirandure burundu mu gitebo cy'amategeko y'ibya mu Rwanda mu ngingo ya 268 ivuga ko umuntu wese usindira ku mugaragaro ku muhanda mu kibuga mu nzira mu kabari mu nzi y'imikino abakozi cyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenze amezi 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenze ibihumbi 100 cyangwa kimwe muri ibyo bihano uyu amaraga gusinda yamaze gusinda ndakintu ahishaga mugabo
atukanaga ibitutsi nyandagaza akunze kumwita imbwa ngo ningegera ibintu ngibyo inde mututsa nyine ngiye nemera ko na mututsi ariko mwangura hamagamo ibyo ndi kuvuga ni ibyanjye iyo bamaze gusinda iyo bamaze kunywa biba biri mbese iyo usanga batukabagabo babo bagirite komeza bavuga ko iyo bakoze ku mafaranga baturiza mu kabari uri kubana desa ari kunywa umusururu bamwe mu baturage bo mu ntara y'amajyaruguru bavuga ko ubusinzi bukabije ari intandaro y'amakimbirane n'intonganya mu muryango ngo bikagira n'ingaruka ku mikurire n'imibereho y'abana babo ngo babagaba amafaranga bakorera bajana mu nzoga natwe mu karere ka Gicumbi ubusanga ari abagore benshi basinda bagakubita abagabo ugasanga nkatwe abana bitujyaho ingaruka nyinshi cyane ubwitangazamakuru ryaganiraga na Nyirarugero Dansira guverineri w'intara y'amajyaruguru yagize ati indi cyambe ntabwo ari kuvuga ko abagore bose mu ntara y'amajyaruguru bari mu businzi ntabwo bose ari abasinzi ahubwo ni bari abake barimo kugaragara no gufatanya mu kangurambaga umugore akicira akigishwa akibutswa ko mu ndangagaciro muri bwa burenganzira afite n'iryo hame ry'uburinganire ntabwo rivuga ngo umuntu agende yitesha agaciro asinde gure turafatanya ariko namwe murimo ubufatanye bwa buri wese kugira ngo ducyahe dukumire ibintu by'ubusinzi biri kuvuga mu bagore bamwe na bamwe nabyo tubirandure burundu mu gitabo cy'amategeko y'ibya mu Rwanda mu ngingo ya 268 ivuga ko umuntu wese usindira ku mugaragaro ku muhanda mu kibuga mu nzira mu kabari mu nzi y'imikino abakoze icyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenze amezi 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenze ibihumbi 100 cyangwa kimwe muri ibyo bihano uyu amaraga gusinda yamaze gusinda ndakintu ahishaga mugabo atukanaga ibitutsi nyandagaza akunze kumwita imbwa ngo ningegera ibintu ngibyo inde mututsa nyine ngiye nemera ko na mututsi ariko mwangura hamagamo ibyo ndi kuvuga ni ibyanjye iyo bamaze gusinda iyo bamaze kunywa biba biri mbese iyo usanga batukabagabo babo bagirite komeza bavuga ko iyo bakoze ku mafaranga baturiza mu kabari uri kubana desa ari kunywa umusururu bamwe mu baturage bo mu ntara y'amajyaruguru bavuga ko ubusinzi bukabije ari intandaro y'amakimbirane n'intonganya mu muryango ngo bikagira n'ingaruka ku mikurire n'imibereho y'abana babo ngo babagaba amafaranga bakorera bajana mu nzoga natwe mu karere ka Gicumbi ubusanga ari abagore benshi basinda bagakubita abagabo ugasanga nkatwe abana bitujyaho ingaruka nyinshi cyane ubwitangazamakuru ryaganiraga na Nyirarugero Dansira guverineri w'intara y'amajyaruguru yagize ati indi cyambe ntabwo ari kuvuga ko abagore bose mu ntara y'amajyaruguru bari mu businzi ntabwo bose ari abasinzi ahubwo ni bari abake barimo kugaragara no gufatanya mu kangurambaga umugore akicira akigishwa akibutswa ko mu ndangagaciro muri bwa burenganzira afite n'iryo hame ry'uburinganire ntabwo rivuga ngo umuntu agende yitesha agaciro asinde gure turafatanya ariko namwe murimo ubufatanye bwa buri wese kugira ngo ducyahe dukumire ibintu by'ubusinzi biri kuvuga mu bagore bamwe na bamwe nabyo tubirandure burundu mu gitabo cy'amategeko y'ibya mu Rwanda mu ngingo ya 268 ivuga ko umuntu wese usindira ku mugaragaro ku muhanda mu kibuga mu nzira mu kabari mu nzi y'imikino abakoze icyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenze amezi 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenze ibihumbi 100 cyangwa kimwe muri ibyo bihano uyu amaraga gusinda yamaze gusinda ndakintu ahishaga mugabo atukanaga ibitutsi nyandagaza akunze kumwita imbwa ngo ningegera ibintu ngibyo inde mututsa nyine ngiye nemera ko na mututsi ariko mwangura hamagamo ibyo ndi kuvuga ni ibyanjye iyo bamaze gusinda iyo bamaze kunywa biba biri mbese iyo usanga batukabagabo babo bagirite komeza bavuga ko iyo bakoze ku mafaranga baturiza mu kabari uri kubana desa ari kunywa umusururu bamwe mu baturage bo mu ntara y'amajyaruguru bavuga ko ubusinzi bukabije ari intandaro y'amakimbirane n'intonganya mu muryango ngo bikagira n'ingaruka ku mikurire n'imibereho y'abana babo ngo babagaba amafaranga bakorera bajana mu nzoga natwe mu karere ka Gicumbi ubusanga ari abagore benshi basinda bagakubita abagabo ugasanga nkatwe abana bitujyaho ingaruka nyinshi cyane ubwitangazamakuru ryaganiraga na Nyirarugero Dansira guverineri w'intara y'amajyaruguru yagize ati indi cyambe ntabwo ari kuvuga ko abagore bose mu ntara y'amajyaruguru bari mu businzi ntabwo bose ari abasinzi ahubwo ni bari abake barimo kugaragara no gufatanya mu kangurambaga umugore akicira akigishwa akibutswa ko mu ndangagaciro muri bwa burenganzira afite n'iryo hame ry'uburinganire ntabwo rivuga ngo umuntu agende
yitesha agaciro asinde bwo re turafatanye ariko namwe murimo mufatanye bwa buri wese kugira ngo ducyahe dukumire ibintu by'ubusinzi biri kuvuga mu bagore bamwe na bamwe nabyo tubirandure burundu mu gitebo cy'amategeko y'ibya mu Rwanda mu ngingo ya 268 ivuga ko umuntu wese usindira ku mugaragaro ku muhanda mu kibuga mu nzira mu kabari mu nzi y'imikino abakozi cyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenze amezi 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenze ibihumbi 100 cyangwa kimwe muri ibyo bihano Jacques Tuyishime Yungwe TV.